Yitwa Busandi Moreni, akaba ari umugore wabyaranye na Dani Nanone, mushinja kubyarana nawe yarangiza akamutererana abana atamufasha. Aragira ati: Tatu cyagiye nyine igihe hashyaga. Kuva icyo gihe kugeza na n'ubu yaricecekeye. Urumva, iyo RIB nayo yaricecekeye. Ubu rero muntegereze next move. Season 3. Noneho ikintu kirenze ni ukuntu aza akavuga ngo akeneye ngo abana, ngo arashaka ngo kubona abana, arakabona iwabo hashya. Abahe bana ko atagira abana? Mr Singo agira abana? Singo aka Ndaba mu mbari. Ni ukumureba kimafiya. Umva nkubwire, nareba nabi nzamuzirika n'ibuye ku ibyo. Unkorera ijoro. Njye narahindutse, njye naragumutse. Yarariwe. Imana Yarariwe. Impaye umutima nk'iyanyu, ni ukuri ko abantu baba bafite ibibazo. Umva iki kigoryi se kiri hano hasi: umusazi ni wowe uraye ijoro uri kuri live yanjye. Ngo basigaye bagufata nk'umusazi. Nta kibazo, ariko umusazi agwa ku ijambo Umusazi ryanjye. ni we uraye wicaye yumva ibyo Oya. mvuga. Umusazi agwa ku ijambo no matter what wavuga. Mfite umwana yajugunye nyina hano mu miduha. Ngaho. Yamucaho nkamugurira n'udukayi twa musana. Yesu we! Ariko nagiye kumva numva arimo aravuga ngo arashaka Dani, ngo bamuhe nimero, ngo ariko ngo nta kuntu ngo Morini ngo yampa abana nkabarera yo kareresa. Yananiwe kurera. Yananiwe kurera bese, arajya kurera ab'abandi. Njya numva aza kuri live ya Godfather akabeshya ngo ni umukobwa da, kandi afite umwana yajugunyiye nyina atarera. Nuko nyine njye ntakora ikosa ryo kudarapera umwana w'umuntu kubera ko nanjye ndi umubyeyi, ariko nabonye ibintu bikomeye, ndavuga ati: "Reba nka kiriya gicucu kikirirwa kijya kurongorwa n'imbwa Dubayi, ukuntu cyanyihaye kitarera n'umwana wacyo." Urasa ziriya mbwa zimukubitira iki kweri? Ibaze kwirirwa imbwa zigusunika n'umwana wawe atari kubona ikayi. Amadolari 20 se we kubyita menshi, uragira babaha menshi, ni idolari 20 walahi. Kurongorwa n'imbwa ni amadolari 20? I Dubai ni 20. Umwana we uri umwirabura yaguha amafaranga yose, kereka kuri umwana w'umugenzi, uzi ukuntu bikunda. E baba we, birababaje. Urumva uwo muntu arababaje rero kundusha nuko bakunda kwasa. Ubwo ashobora kujya Dubai akagarukana idolari 5, ubwo aba yahuye n'imbwa nk'100. Oya. Umva sha, ntabwo abarabu man bakunda Rero amafaranga. Barababaye cyane bari abantu. Abarabu babona amafaranga, ni abakozi, ntabwo bajya bapfa. No, abirabura babaha imbwa, ntabwo bajya. Mr House Sheri, n'ubundi abana banjye ndabarera, ariko nanga agasuzuguro ka za zombi. Noneho ibaze zombi, umva nkubwire, zombi noneho ikintu cyandakaje kurusha ibindi kigatuma nanjye ebana ni njye nawe nzamubera inzozi mbi kugeza apfuye. Zombi yakoze akantu ko kwirukanka mu ndaya zose yirirwa anyuramo nk'imakasi, akazibwira ngo ntago ankunda, ngo ni njye umukunda, ngo mwirukankaho. Umwiyomekaho. Azi n'iseseme mba mpagaze. Urumva ako kantu rero yari azi ko ngo kari bunce intege ngo nkamureka. Umva nkubwire muze, aho nzajya mbonera umwanya hose azajya anyumva, aho nzajya mbonera akanya hose.